bavuze ibigondamye imihoro irarakara. MTN imaze igihe kirekire itwiba. None reka tutanabyita service mbi, itwiba noneho. Muri magambo bunde MTN iba Abanyarwanda. Bafite ikibazo cy'amabara yabo, ngo amabara yabo akoreshwe muri publicité, ngo comparative. Ubu se twebwe abaturage tubasha gukora publicité comparative twakora? Tweko twanatukanamo ko twe tutanashyiramo ethique. Ubuzi ko byageze ku rwego abantu bose tuziranye batangiye kujya bavuga ati twari tukuzi nk'umunyabwenge ariko tutagiye kubona kuciriritse. Nzira iki? Nzira MTN ntagiramo imigabane. Bakavuga ngo kuva utaratangira gukoresha internet ya Airtel turabona kuciriritse mu bwonko. Ariko gufata imyanzuro yo gukora ikirahure kuri moto ugenda muri VWT, uhamagaye mutabazi ugenda kuri moto byagutwara iki? Ubundi imyanzuro ya moto yarangira ukamubwira uti musohoke. Nongeye kubashimira abakunzi ba Kwezi TV, inshuti zacu zidukurikiye ziri hirya no hino mu gihugu ndetse no hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye igize isi. Uyu munsi tugiye kuganira na Apotre Mutabazi. Ntabwo dukunze kuganira nka Apotre gusa, tunaganira nk'umusesenguzi mu bijyanye n'ubukungu, cyane ko umwe mu bantu abaspeaker bavuga cyane ku bijyanye n'ubukungu, ku bijyanye n'imibereho n'iterambere ry'abaturage muri rusange. Impamvu tugutumiye uyu munsi Apotre Mutabazi, ushize twavuze ku kibazo cya RURA cy'ibiciro. Wahora avuga guti umuyobozi wa RURA ari njyewe yahita yegura kubera ikibazo cy'ibiciro by'ingendo cyari cyateje ibibazo. Yego. Icyo gihe abantu benshi batanze ibitekerezo bitandukanye ndetse na leta isagaragaza yuko nyuma y'ibyo kiganiro twagiranye ko bidakwiriye rwose ko ibiciro agomba kubisubiza ku murongo abaturage barabyishimira. Ariko impamvu tugutumiye uyu munsi tutagutumiye wenda biriya biciro bikiba ni uko wavuze icyo kuba umuyobozi yakwegura, kandi ko no kwegura atari ikibazo, ndetse yaba kuri we no ku gihugu atari ikibazo mu gihe basanze ari ngombwa yuko yasimbuzwa. Rero umukoloneli wayoboraga RURA ubu ntabwo ari ukiyobora. Mbere na mbere tutarajya kuregira ikintu bivugaho. Ikintu cya mbere navuga nuko ubundi u Rwanda ibibazo bine bibangamiye Abanyarwanda nkunda kubona bisa nibo bateza akaduruvayo, bitabateza kudatuza, ukabona nta tuze riri mu gihugu. Ingabo zarwanye, zarinze mu mipaka, zarinze ubusugire bw'igihugu, polisi yakabye, yapanuwe, ariko hagasigara ibintu bimeze nk'ibiri guteza umutekano muke mu Banyarwanda. Ikibazo cya mbere ni ibibazo ndabyita ubundi ni bitatu. Icyo ndavuga ngo ni icya kane, ndavuga ko nge nakikemuriye ari nko kuvuga ko wenda hari n'ibindi Abanyarwanda twakemura, ariko ndavuga kuri ibi bitatu. Ibyo bitatu rero leta kimwe yaragikemuye, hasigaye bibiri. Icya mbere ni kiriya cya RURA no kuzamura ibiciro. Ubwo biranajyana n'indi mikorere ya RURA ishobora kuba itabimeze neza bijyanye n'inshingano ya RURA. Ibiciro kugira ngo bisobanuke neza, ubwo ndashingira no kujya abandi bantu bagiye batangaza ibiciro bari kuvuga kuko ibijyanye n'ibiciro by'amazi, amashanyarazi, anabihuje bati kuba umuyobozi wa RURA aviriyeho rimwe n'uwa WASAC nuko bose bari kuzibicira ari RURA kiregulating ifatanyije na WASAC. Erega RURA ni regulator w'ibintu byose. Nuvuga ngo nje no kugura umuceri wawe ukanca 7 nabwira RURA. Iyo umuntu ari gutwara irwacu akagera muri karitsiye agashaka hari ukuntu bajyaga batwara abantu mu makaritsiye bakageza ku ngo, bagwatsa abamotari bazakora gute ko nabo baba bafashe autorisation de bâtir. RURA niyo ibahana ikabaca 250 gutyo. So noneho rero nkavuga ngo RURA n'imikorere yayo mu gihe cyatambutse yari ikibazo, ariko nubwo umuyobozi wayo yegujwe asize ibindi bibazo, Dr. Umusimbo yagomba kugaragaza yuko nyine wari Dr. atari colonel. None akagaragaza yuko wenda harimo difference, uretse ko burya suko kimwe aricyo gikora ikosa ubwacyo. Noneho nkavuga ngo ikibazo cya kabiri ubundi cyateje umwirya cyangwa se umutekano muke no kutahaba ituze cyangwa se no gutuma abaturage bavuga bagira muri bo kwiciragura, kuko wenda ntago ari busakuza cyane ngatera akaduruva, ariko muri w'imbere birabira kandi si byiza mu buyobozi burya. Si imbere gusa kuko buriya Twitter ni uburyo umuntu atavuga ngo wumve ijwi akagaragaza ikimurimo. Ni ikibazo cya kabiri ni ikibazo cya MTN, uretse ko cyongera kikagaruka muri RURA kandi. Noneho ikibazo cya gatatu ni ikibazo cya Banyahe.
ni ibintu ubona leta yakabaye ivuga iti turabikemuye birarangiye, abanyarwanda bakongera bagatuza, tukamenya yuko wenda ari ukuvuga ngo abantu bataye saa 2 bataye saa 3 abantu bagasigarana icyo kibazo cyo kuvuga ngo amasaha wenda ari kutugora, ariko icyo cyo kiba kinumvikana kubera ko tuba turi kwirinda. Rero ikintu nashimira leta yakoze cyiza ni ukweguza cyangwa se gukuraho umuyobozi wa RURA. Uzi ikibazo nari kugira iriya myanya perezida ashyiramo abantu mu myanya cyangwa se sinyo na PM, iyo bawugukuyemo warakoze neza bakujyana mu wundi, iyo nta wundi wagaragayeho ko wagiye mu byitwa gatebe. Ako gatebe rero kanejeje abanyarwanda, umuntu wagatekereje rwose yumve ko abanyarwanda bamushimira, bazanakura ubwatsi nibibonaho babimushimira mu buryo bweruye, yaragikoze neza. Ariko icyo kintu nicyo dushaka kubona korera umuntu uri kwisonga cyangwa agatsiko kari kwisonga mu bintu byabanyahe. Wenda yo sinda yivugaho uyu munsi, ariko ni ibibazo ubona ko akateye buri media yose. Donc ubundi twe tuba dushaka, kandi nako bigaragara, u Rwanda dushaka ubuyobozi bukora ibintu abaturage bagasigara banezerewe, n'ubutunze mikoro wese agashima. Nuko u Rwanda rwamye ruri nirukomeze rubu urwo ngurwo rero. Nibiba bitameze neza ariko ari ibintu twatorera, kuko urabona nk'ikintu cya RURA izamura ibiciro igakubita hari ikazamura igakubita hariya, umuturage ntiyacecetse ntiyanihanganye. Erega kuko buriya nubwo ubuyobora abanyarwanda hari n'igihe utaba rushana vedetide, hari igihe utaba rushaka kuvuga ngo wenda watekereza wanasesengura, gusa twese ntitwayoborera icyarimwe. Rero nukora ibintu ukabona uwa mbere arazamutse, umutara aravuze, umusesenguza aravuze, ukabona buri gace kose gashaka kuvuga, bihita bigaragaza ngo ubuyobozi buba bugomba kureberera icyo kintu bukagikumira. Kugikumira rero ni ukuhe? Ni ukuvuga ngo umuntu wari ukiyoboye byanga bikunda agomba kugenda, yaba ari ukurengana kwe, yaba ari ukugira gute, ariko uwo muntu agomba kugira gute, kuko byanga bikunda bigarura ituze mu bantu, bigarura ituze mu bantu. Ni nkuko n'urugero umuntu iyo agonze umuntu agapfa bahita bamufata bakajya kumufunga kugira ngo bene wabo batihorera n'ibindi byose. Abashyizeho iryo tegeko barashingiye bakavuga ati umuretse agakomeza akidegembya byagaragara nabi, bene umuntu bashaka kugira umujinya bakaza bagahora. Rero nabiriya muri politike buriya uba ugomba no kubyemera ukanihangana. Reka wenda nkwereka nk'urugero, nkoze video abanyarwanda bose ikabateza umwiryane, ikabateza kuvugana naho n'abanavuze ukuri, leta buriya ko yankubita nk'imyaka 10 mageragere ntabwo yabiri mu kibazo. Ari ikintu cyateje imvururu mu bana abantu. Mu gitabo cy'amategeko hano bya mu Rwanda binarimo ko gukora ikintu cyateza intugunda cyangwa imidugararo muri rubanda. Voilà, umuntu rero wabiriya biciro yateje intugunda n'imidugararo, n'uwabanyahe yateje intugunda n'imidugararo. Noneho rero MTN nayo iraje noneho yikubisemo, iza noneho igire gute, igiye kutwereka umuyobozi noneho ufashe RURA noneho. Kuko urabona ajya kugenda icyemezo cya nyuma yafashe ni ikihe, cyangwa se icyo yasemeje yotoreje officiellement. Ubwo ni icyavugaga yuko MTN yareze Airtel ivuga yuko iri gukora kwamamaza yigereranyaho icyo twita mu Cyongereza comparative advertisement. Reka tuvuge iki ngiki, RURA mu nshingano zayo ntago ari uguhana umuntu warezwe comparative advertisement, kubera ko ifite n'uburyo yemezwa. Kuva umuntu yayireze gusa ntago bihagije kugira ngo yemererwe ko bayimukoreye. None se bigeze bakora muri publicité bandika MTN hariyo wabonye banditseho bavuga ko bakoresha amabara umuhondo ahandi umutuku. Gukoresha umutuku n'ishuwa yabo, gukoresha umuhondo n'ishuwa yabo niko bari gukoresha n'icyatsi. None se bakoresha icyatsi wari wabahana? Rero iyo bavuze ibigondamye imihoro irarakara. MTN imaze igihe kirekire itwiba. Done reka tutanabyita service ndi itwiba noneho. Muri magambo ubundi MTN iba abanyarwanda. None imaze kwiba abanyarwanda, kuko reka nkwereke njyewe MTN ngura internet yabo y'ibihumbi 10 imisi 2 bishize kubera kwa prodinga kuri YouTube. Wumve ko nshobora gusohora ibihumbi 150 ya internet mu kwezi mba mu nzu ya 30,000. Abandi barenze bakabyina amafaranga yanjye njyewe. Ngo bafite ikibazo cy'amabara yabo, ngo amabara yabo akoreshwe muri publicité ngo comparative.
ubu se twebwe abaturage tubasha gukora publicity comparative twakora twe ko twanatukanamo ko twe tutanashyiramo etike nta etike twe twashyiramo. So mu by'ukuri rero MTN aho kurwanya intambara yo kujya kurega ni irwanya intambara yo gukosora internet cyangwa se ifunga internet ngo tugicuruza internet. Mango najyaga nyigiraho bakimpera iby'ukwezi bavanye iby'ukwezi yo ya 5500 nyikubisemo isaha imwe birarangiye. Cyokoze impamvu nta kirevolta kuri Mango yambwiye 4G yampaye 4G umuvuduko ni pya havuga niko cyokoze kubishize vuba okay nandi kwa prodinga ntacyo nabaveba bambwiye jiga bampaye. Ariko noneho kuva corona yatangira rega abantu bagira ngo bitangire ejo kuva corona yatangira waguraga internet 10,000 internet narayiguze sinayiguze karaganye ejo wajya gukanguka cyangwa se wajya guhumbura yashizemo nayikoresheje rya mbese harimo utuntu twishi. Hari ukuntu Rura yemerewe kuba yahana MTN igihe umunara wayivuyeho ngo ntabwo ari serivisi mbi n'ukwiba ariko tubwira kuri serivisi umujyanama w'umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'umuco umujyanama wa Edouard Bamporiki yitwa Ruzindana Rugasaguhunga yanditse ibaruwa yinyujije kuri Twitter avuga ngo yanditse MTN akoresheje ikaramu y'umutuku agaragaza ko amaze icyumweru cyose asaba serivisi badatamukemura ikibazo. Ubuzi byo kubera ariko kuko biranajyana kuko iyo umukiriya bamutwaye internet atayikoresheje icyo ni kimwe. Icya kabiri no kuvuga ngo wahamagaye kuri call center yaba cyangwa se ubundi buryo bw'itumanaho bakoresha ubabasaba kugukemurira ikibazo kumara no ukwezi bataragusubiza ngo bagura ngo tubikemure ni ikindi cya kabiri. Umva cya mbere cyane uko bakwibya amayinite cyangwa se bakwibya internet yawe. Icya kabiri service baguhaye no mu gihe ukeneye ko babikemura. Ibyo byose ni ibintu bya bindi RDB yaje ivuga ngo na yombi donc ishaka kugira ngo abantu bagire customer care iri ku rwego igihugu gishaka kwerekezamo ubukungu n'iterambere ry'igihugu. Erega hari ibintu abanyarwanda tugomba twese kugira ibyacu. MTN ntikora ibyo yakoze none se kankubaze wari umuyobozi wari uriho ugiye kuza we tumuhanze amaso. Rura niyo regulator bivuze ngo iyo umunara wa MTN uvuyeho babaca miliyoni zingahe iyo uvuyeho igihe runaka hari amafaranga bagomba kubaca kubera ko batemerewe kugira ngo umunara uveho bityo serivisi z'abantu abari bafite gahunda zabo zipfa barabapenaliza. None internet nimba imeze nkaho idafunctiona for amezi 5-6 Rura ntabwo ibizi tuvuge ko ntabwo ibizi. None se iyi Rura mbona umushoferi speed governor ivaho ikivaho bakaba baramuhagaritse bakamuca amafaranga kayabo ndetse bakarira nta karengane wampaye sha ubundi leta y'u Rwanda uri nta karengane kayibamo ariko hasi mu mikorere mibi bizana karengane katari intended atari ko guverinoma nka guverinoma yo yatekereje ngo ishyire mu bikorwa. Bafashe kampani enye cyangwa zingaye sinzi ko zingana niwo bizo ufite ya modoka nzinzi bayihaye droit yo gutanga speed governor umushoferi aratwaye yikuyeho ahuye na polisi baramufashe uzi tekinike abashoferi bafashe iyo abonye ko bamufashe speed governor yavuyeho ahita avamo agafumya kiruka barambare barambwira ngo nibwo ucibwa make ugereranyije niyo hagumye. Urumva icyo kibazo nuwa ngo bigezaho umuntu afashe umwanzuro wango icyantabara nuko niruka hagakombye kuba iki speed governor nimba abayitanga kuba bahaye isoko izo za miliyoni bahaye kugira ngo binjize niba babwire ngo kugira ngo tubaye isoko mugomba kuba mufite technology ituma iyo speed governor yikuyeho bigaragara niyikuweho na shoferi bigaragara. Nimba mudashobora kugaragaza iki kintu umuntu akacibwa 150 cyangwa se 150 ku kintu atagizemo uruhare ako nakarengane kari pire simple. Noneho nimba yikweha ahubwo bapenalize iyi company yamuhaye speed governor. Umuntu umwe yaransekeje ngo bamubwiye ko speed governor yayikuyeho ngo nimba ngo yafashije ari ahantu bita mu kigo mu Gibyumba. Ikigo mu Gibyumba niyo waba umutwazi uri shumaka ntago wafata umuvuduko urengeje ugenewe kubera iki ufite kwasiteri irimo abagenzi buzuye ni gute wafata umuvuduko urengeje uri kuzamuka mu kigo.
arangije arababwira ati rero njye ibyo bintu muri kumbwira ntago byabaye, baramwereka imibare, baramwereka nyine muri mu mashini yabo, arababwira ati noneho iyi modoka nimuyihereze undi muntu ayigendereho turebe. Baranongera baranamwereka ngo yafashe, bamwereka ahantu ngo yari ari GPS ahantu atigeze agera. So magambo makeya munavuga ko wari uri cyangwa ngo wafashe umuvuduko kandi utigeze uva mu muhanda wa Byumba Kigali. So urabona ko ahangaha ubuyobozi bagomba kuturebera ko ngo nimba ibi byuma byazanwe birwa service abaturage birimo bituma barengana, bituma bitagenda neza, ninde ugomba guhanwa? Nkaho bagahannye sosiyete itanga speed governor nimba ari ngo Pasco nimba ari gira gute, ntago amazina yabo mbanyazi amenywa n'abafata izo speed governor, bagahana umushoferi. Icyo kintu nacyo kigomba mu guhosorwa, ariko tugaruke kuri MTN urabona ko ariko bijya gusa. Ikintu cyo kuvuga ngo umuntu yatanze service mbi, iyo sosiyete ni hanwe, kuko MTN igihe cyose internet yabaye mbi yakabaye rero yarayihannye, ntitwigeze tuyibona yihana, none ahubwo tuyibonye yitunira kuri Airtel. Icyo gihe abagaragayemo iki rero, donc ntitwigeze tubona ihana watanze service mbi. Noneho kuba gutanga service mbi undi arabiprofise, aravuga ati reka nanjye namamarizeho, noneho birangiye ahubwo bagiye gukemura ikibazo cy'iyo comparative itari verifiable. Ubundi wenda kuba dukurikiye kugira ngo babyumve neza, urafite ububasha bwo guhana koko ibyo bintu yasanze ari byo. Ariko dusubiye wenda bijyanye hari n'amategeko agenga ubucuruzi, kugira ngo icyemezo ubundi gifatwe kibe ntakuka, bisaba urukiko rw'ubucuruzi rwabyemeje. Kuko nk'abavuga bati se imineke ko ari umuhondo, ubwo nuvuga ko ari MTN ni yayo. Ndabyibuka mbere ya genocide yakorewe Abatutsi 94, hari isabune bita Makasa, haza undi akora isabune ziriho kuta ebyiri zikorajije, undi akavuga ati rero w'amakasa, akavuga ati ari kunyiganira rogo kuko uyu nawe ni umukasi, undi akavuga ati ngewe yanjye si umukasi, ntinitwa Makasi, nta nibwo igishushanyo ari imikasi. Ariko byarangiye Makasi atsinzwe kubera ko baramubwira ati ariko se uzabuza gukuruza kuta ebyiri, nese ubukadidasi ikora umuti Adibos igacuruza, wigeze ubona bayihana? Erega ibyo bangorura ngo bayiregeye, ibintu bigomba kubanza bikajya mu mategeko, bakamenya ngo comparative, kiretse wenda nka buri yaba yaravuzemo ikavugamo ijambo MTN ntaryo bavuzemo, ngo ikandikaho wenda inyuguti MTN ntabyo bavuzeho, ikagaragazamo inyubako ya MTN ntabyo bashyizemo, ikagaragazamo umwagenti wa MTN ntawe bashyizemo, ibara ry'umuhondo tu. Ubwo nuwango Mutabazi namamaje negereye imineke y'umuhondo MTN yahitavuga ati comparative. Urabona yuko mu byukuri bakoze ikosa ryo mu bucuruzi. Mu gihe abanyarwanda tukikurakariye kubera internet, kubera kutwiba, tugerega ntago ndakoresha indi sije, barajya dutwara ni nko dukora mu mufuka. Noneho ugiye utarakemura icyo kibazo, utaraniyeskiza kuriya, iyo wenda umashanyarazi ari buveho message ziza za iwasa cyangwa se erege ibishinzwe ngo muraza kwihangana kuva kuva saa 5 tuba turi gukora amapoto, nkuko na MTN yajyaga ibikoreka bavuga ngo mwihangane iminara yacu mu gihe runaka iraba itari gukora neza kubera entretien. Iyo alert yo bayitanze ari rura ntibahana, wenda ko na rura bayihaye avis cyangwa se notification, noneho internet bigeze biyeskiza ryari. Ikindi niba itari gukora neza bavuge ngo MTN iri gutanga internet mu gihe cy'amezi 6 mu gihe batarakemura ikibazo ifite. Nibarangiza bagire gute, bagikemure n'ikirangira bongere bamamaza bavuga ati twagarutse twaje tuje. Naho ibyo kurakarira konkira, ahubwo konkira nashyiremo akabaraga, ahubwo konkira sinzi impamvu atari kudufatisha neza kugira ngo twumvishe yuko nguze internet y'ibihumbi 10 yankorera kurenza ibyo iyo najyaga ngura, ko ndabivuga ibingibi nguri ya MTN. Ariko nanone nazari kini mpfa na MTN data safitemo imigabane, none se MTN ni yamushiki wanjye cyangwa se akoramo. Icyo dupfana nuko bampa bando, nkabona kari bando iryoshye. Igituma tukibiziritse urakizi nuko aribo bafite network, nuvuga ngo umuntu wese nshaka guhamagara nsanga ari muri MTN. Abamotari ushobora kubishyura ukoresheje Airtel Money cyangwa se ugakoresha MTN Momo Pay, ariko abamotari bose nicaraho ntamubaje nkabanzi ko afite MTN kandi niko bimeze. Ariko ngiye kuvuga ngo ndajya muri societe byangora,
ubwo se nimba ari ako ngaka gicungiraho kugira ngo interineti abakidufatisha. Donc mu magambo makeya RURA niboneke ihana MTN, RURA niboneke ihana MTN, kandi bitari miliyoni imwe bitari ebyiri, bakubita igihano cyiza cya kindi gituma umuntu acika ku ngeso. Erega buriya iyo umuntu wamufashe nta gapfukamunwa bakamwaka 10, narabibonye nge bigezerega ku njyana. Buranje mu buzima bwanjye nafashwe na polisi inshuro imwe kandi yamfashe ndapose. Cyabanshinjaga se ngo gukora naho. Nandi kumwe n'umuntu undi mupasteri banshinja ko namukozeho. None nge mbwira polisi ndamubwira icyo kintu ngiye kukurega mu rukiko. Uretse ko nashaka kugira ngo ngirane case na leta. Hatagira unandeba mu yindi hange. Ntago wanyira. Mu mico abantu bakora naho n'abakobwa, n'abamama n'abagore biologically nuko baremye. Nta mugabo ukora naho n'undi keretse arabatinganye. Ibyo rero nagiye nahita ngushinja yuko nge wankarashije mu batinganye kandi ngiye kukurega naba ndi serious. Uburyo wamfashe ukakira icyo kintu ariko nicyo kintu banwa. Byari ibi bya social distancing. So ubwo bakise social distancing cyokoze nanavuze nti kuko we yabitubwiriye nge nabonaga ari metero ebyiri hagati yanjye nawe ngo nababonye ngo mwari mwegeranye. Ndavuga okay ushaka ko watubonye hato nateza n'imidugararo njya muri kwasteri bamumunyenga tugezeyo dusanga mu polisi ukora neza ugutera igipino ugutera siyasa ukumva n'umujinya wazanye wisushira nge kukuranze ngiye mutabazi iyo nkoreye ibintu bitari byo wenda nananirwa ibindi ariko kwereka ko mfite umujinya ndawukwereka no kukubwira mu magambo hakwereka yuko wambabaje wandakaje nabyo ndabikwereka ntago mbihisha nta nubwo mbimira. Noneho mpura n'umupolisi uwo mujinya wumaramo adutera siyasa tubwira ingaruka tubwira ibintu byinshi ndamubwira ni ikibazo cyabyo niki iyaba utari uri hano muri stade ya Kicukiro utubwira ibintu badufashe ukajya kubivuga muri media kuko ikibazo sensibilisation mwagakoze muri media muza kwikorera muri stade. C'est pas vrai, ibyo ntago ari byo. None ndangije gusa baratubwira twishyura amande fine ndataha. Noneho iki ngiki kikavuga ngo uza abantu nabonye 10 bari kuyaguza akaguza 10,000 abantu bose aziranye nabo nk'amasabiro ubona byamucanze kuko yarazamutse ku muhanda ari umukozi wo mu rugo bahita bamubwira ati 10 ryiyanditse ariko barayabonye kandi barayatanze barahavuye. Ndavuze ngo igihano cy'umuvuduko impamvu abantu batinya ahantu ari kamera nukavuga ati ni senkani kandi leta aza kuri message ya telefone ukagira ngo wenda n'ubutumwa bugufi bwa momo buje ugasanga nayo wakoreye barayahetse. Niyo mpamvu abantu bigegesera umuvuduko bivuze iki rero MTN ntago uzayicaginga 100,000 ngo irekera gutanga service kandi reka nkubwire MTN ntago bitangiye uyu munsi uretse ko abanyarwanda twamenyera ibintu byo guceceka ariko reka nkubwire MTN iyo habayemo akantu runaka wenda bayihaye igihano RURA yayihaniye ya mandi yimaze kuyatanga akenshi ubona imeze nk'ishaka kwigaruza mu bakiriye ubona hahise baza kandi wabaza mugenzi wawe wabaza nundi bakubwira ati nanjye kukantu kambayeho nanjye nashyizeho sinamenye uko agiye. Ibi bintu byo kudukubitira mu gafuka kuko ibintu byose bikorwa kuri machine muri porogaramu nge nigeze gutunga 0.30 umunsi umwe nza kubaza ngo ngeze mangahe nze kwishyura sanga ari amafaranga make nk'ibihumbi 30 njya ahantu hataba network marayo ukwezi ngarutse nza njya kwishyura bambwira ko ngomba kwishyura ibihumbi hafi 300 kuko nubundi niyo nishyuraga mu kwezi. Mbajije umuntu mwarambwira ngo hari igihe abantu ntago ari society bayabikoze ariko hari igihe abakozi baca ruhinga nyuma ugasanga bafite ukuntu bari bwaranje ibintu mbese ibyo bintu by'utunyanganyanga. Nimba leta irwanya barya ruswa n'abanyereza umutungo wa leta nishyireho n'ingamba zifatika zo kurwanya ushaka kunyunyuza umuturage nkuko abantu bo muri Mateus kanekereze ko babicitseho. Hari umusore yambwiye ukuntu yakoraga muri depo y'umucuruzi uwo mucuruzi yareraguze imashini ifunga umuceri akazana umufuka ngo n'umutanzania cyangwa se ngo n'umuki ngo n'umupakistani buri mufuka bawudodora ikiro kimwe bakibagiye bakidahamo. Hari umusore rwose ariko kazakora ukwezi akakurangiza bakamuhemba funga umufuka n'imashini wagira ngo nuko uruganda ibiro 25 buri wese akabasigira 21. Urumva icyo kibazo
ngo leta nishyireho uburyo bwo gucunga abantu nk'abo, kuko ari uwo nguwo uvidura umufuka na MTN itwiba muri interineti. Abo bantu bose leta yakabaye igaragara ibahana, kandi MTN ntabwo bayihanisha miliyoni imwe, ntabwo bayihanisha miliyoni ebyiri. Izo bazihanisha umuntu bafatiye mu modoka ya kwasiteri yatwaye kanyanga, niwe bayihanisha izo ngizo. Bayikubita igihano ku buryo no mu nama zose bazajya bakora za business bazajya bakibuka. Rero icyo kintu nikidakorwa, ahubwo tukumva ngo MTN yareze Airtel bikagirwa nk'urwenya, akariyo makuru turi gukurikira, arizo nkuru abanyamakuru bari gukavaringa. Iyo si inkuru, iyo si inkuru, ibyo ni ibibazo ahubwo inkuru ni interinete, imikorere ya MTN muri serivisi. Ese ifite abakiriya benshi idashoboye gusatisfeza? None se utuvuge ko MTN yo mu Rwanda, iya Uganda cyangwa iya Tanzania itayirusha size ku buryo badashobora kwigira? None se nimba ibibazo tubibona mu Rwanda tubibone Uganda na Tanzania, urumva atari acte premedité? Ni igikorwa cyagambiriwe cyo ngo ngiye ndabizi muri machine mbi programme gutya byabahengura gutya. Ariko nihabe hari ijisho rya leta rireba ibyo byahenguwe n'ibyagize gute, kuko byaba ari ikibazo dushobora no gusanga n'urugero iyo rura nubwo ari regulator idafite ubushobozi bwo kubona ko MTN yanyibye amafaranga 300. Nase n'ujye byumva umuntu ko yati nafite 300 none ndayabuze, wahamagara yonge ejo tuzaguha ngo promotion y'iminota 5 yo guhamagara. Ibyo bintu byo gukubitira abantu mu gafuka ejo kaba promotion, amategeko n'amabwiriza n'ibyubahirizwa. So mu byukuri rero ntago MTN yere kwigira victime, yere kurira amarira ya victime, yere kurira amarira ya victime, ahubwo nkuriya muyobozi wa rura agiyeho akambabarira agahita yikubita nka fine ya 1 billion. 1 billion agahita avuga ati kubera dushingiye Dr Ndabisinye nta kurya iminwa nta no kwikandagira. Aho ngaho niho nahita mvuga n'ubundi wewe urenze na Dr by Professor Bugo. Kubera iki ugaragaje ko kuko banzu ngaragariza nimba MTN ishatse kuvuga ngo abakiriya ngo bagize ibyo bibazo by'amafaranga yabuze ku makonte yabo, ngejo tuzabaye iminota rura nihita imanuka mibabwire ngo mubanze mutwereke mwatwaye angana iki. Ese mufite uburyo bwo kumenya ayagiye mu buryo butari bwo kugira ngo tunamenye nimba mugiye kubasubiza? Aho ngaho uhita umukubita fine. Sosiyete yunguka miliyari zigera nimba ari 100 nimba ari zingaye mu turnover y'ayo mafaranga mu mwaka, ntabwo yihanisha miliyoni 10 niza gukora ya tekinike n'ubundi leta yigaruza. Rero yikubite fine kandi bashyireho imirongo runaka, ntago biriya bintu byakabaye. Ikigira victime rero ntago ari victime. Ikindi byo kuvuga ngo comparative bijye mu rukiko, abavoka international baburane n'ubundi, aho kugira ngo irwane intambara yo kurega, ahubwo irwane intambara yo gutanga serivisi zizatuma urabiza abakiriya nta dini bagira. Batanze interinete inyaruka nziza, wa muntu akorera publicité bavuga ngo ariko yo nawe yananiwe gucuruza, ati interinete hari amakemwe. Ubuzi ko byageze ku rwego abantu bose tuziranye batangiye kujya bavuga ati twari tukuzi nk'umunyabwenge ariko tutagiye kubona kuciriritse. Nzira iki? Nzira MTN ntagiramo imigabane. Bakavuga ngo kuva utaratangira gukoresha interinete ya Airtel turabona kuciriritse mu bwonko. Donc nakiriye insirite, ariko ngiye kubera ko ntabwo nkunda guhindagura ibintu. Nimba nkoresha iki kintu nicyo nkoresha, akenshi kugira ngo nzagisohoke babigoranye. None nisabire MTN kuki yatakaza umukiriya bita Mutabazi wemera kubatukirwa. Bantu bose bambwira ngo fata ya indi nyarukango niyo abasirimu bose bafata. Ntabwo nje naje kuyamamaza, ahubwo nje kuvuga ngo victime n'abakiriya, ntabwo victime ari MTN. Rero ntabwo MTN yakabaye ifata ikirego cya MTN imbere ko ifata cy'abakiriya. Ariko hari ikintu nge nakomeje kubaza, MTN rura cyangwa se government ikorera abashoramari imbere yuko ikorera abaturage? Byari ikintu nshaka kuzamenya neza. Ntekereza ko yakabaye ikorera abaturage mbere abashoramari. Aho ngo nimba amagara yatereweje umwe asamaye undi agasamaye, niyo hatererwa hejuru ya MTN n'abaturage hasamwe rura isama y'abaturage. Icyo ngicyo ni ikintu abantu bagomba gukora kandi kikajya mu buzima bwose bw'ubuyobozi bw'u Rwanda. Banyahe tayari ni gute umushoramari abwira bweza abantu fine tuyumve kandi vuza ubuhuha.
umuyobozi wari ubirimo tubyumve kandi bivuze ubuhuha, tumenye ngo leta yitandukanyije n'umuntu ushaka guteza akaduruvayo n'imidugararo mu baturage. Ngo urumva ngo twamenye ko tuzabagaruha amafaranga ngo biva 2017 bigeze 2020, wowe buri kwezi ntago umushahara uza kuri konti yawe wabikoze tu, wowe wagusora mu nzu yawe iminsi 3 ntiwaba wageze mu nzego zose zibaho mu isi, ariko abandi urumva ntacyo bitwaye ngo muzajye muza. No, amategeko akurikizwe. Nimba amategeko mu Rwanda expropriation atavuga kujyana umuntu Busanza ngo umwubakire inzu, nimba atarigeze yandika ko uguranira umuntu, uramuguranira gutura, urahindura itegeko nshinga wowe. Kora ibintu byanditse kuko niyo umuturage yaguye mu ikosa mu muhanisha ibyanditswe, ntago muhimba ibindi. Na leta rero ikindi hajyeho urwego ruhana leta iyo yarenze ku mategeko no ku mabwiriza. Inkiko abantu benshi bariga leta bakayitsinda. Uragira ngo umuturage wabanya he ajye kurega leta azayitsinda? Umuntu urega leta y'u Rwanda akayitsinda ni harya ninde? Ariyo wa Nyabugogo. Uriya Nyabugogo yataje basenye harya ninde? Mirimo. Uwarayitsinda, Rujugira arayitsinda. Nawe te uzayitsinda. Ariko wayitsinda byose ni mu mutwe. Nibashyireho urwego rw'abavoka. Abanyarwanda nitwe dutanga imisoro. Ntago twabonye ya vewiti ngo tube twabura ayahemba abo bavoka. Badushakira abavoka international, abo bita international. Leta nigirenganya umuturage ho n'inyuguti imwe, ba bavoka bahaguruke bayijyane mu nkiko bishyurwa mu buryo kandi bakora mu buryo buri independent. Uretse ko iyo tugeze kuri separation of power, iyo tugeze ku kintu cya separation of power, hari igihe usanga abantu wagira ngo ntago bumva icyo bisobanura. Nubango nka kira cya expropriation bashyize iryo tsinda, abavoka batanu babahagije, bakavuga ngo niba hari umucuruzi ugomba ku expropria umuturage, nimba hari leta igomba ku expropria umuturage, itegeko rivuga yuko bamubarira, itegeko rivuga yuko mu minsi ngahe baba bamuhaye amafaranga ye, itegeko rivuga yuko hari iminsi amara ari gushaka azimukira amafaranga yarageze kuri konte ye. Ndetse byabana byiza perezida agatangaza akavuga ngo uru rwego ndushyizeho, ni numva ngo hari umuturage wasohotse mu nzu ye amafaranga atarajya kuri konte ye, muzahita mutaha mwese, kuko muri hano mu nyungu z'abaturage mureba ko leta nta numwe ihonyora. Kuko rega leta ntago ibiho muhonyo nka leta, ni urwego rumwe runaka, ni meya runaka, ni minister runaka, ni urwego runaka gusa rwiturirwa leta kuko aribo bakorera bari guhonyora itegeko. Noneho habe hariho rwa rwego ruhita rugira gute rumwataka. Rero umwataka leta ikaba itari yo yari yamwohereje, ihita imubwira ati taha iwanyu. Taha iwanyu kabisa. Ntabwo twabigutumye ibyo bintu. Ariko igihe cyose bitigeze bigira ingaruka. Nk'urugero kuri gahunda y'abarinyaye, nka leta igahita abo bavoka bagahita baburana bagatsindira miliyari 5, ko abaturage babarinyaye babaha impuzamahera za miliyari 5, nayaca abanyarwanda nta kibazo. Ariko dimwe biragaragariza wa muntu wari uri kubikora katagomba kongera gukina iyo mikino yo kurenga ku itegeko, ngo bagomba kwebona mu minsi 100 ngahe nibyo nditse mu itegeko, mwe mugejeje iminsi 1000 ningahe mutarayaba, kandi mukumva nta kibazo. No, nkuko umuturage yarenze ku itegeko igihe yagombye gusorera arenzaho umunsi bakamwandika amande y'ijana, ni nako icyo leta yarenzeho cyangwa se inzego za leta zarenzeho bigomba kumenyerwa bikamenywa ko mu Rwanda iyo umuntu ukorera leta arenze ku mategeko hari ibihano. Uzajya ugusha leta mu gihombo azajya bibarwaho ku giti cye. Ikibazo ni kimwe, ugusha leta mu gihombo hakozwe iki? Ikibazo itegeko rirumvikana riraryoshye, ariko ishyirwa mu bikorwa ryaryo riri empefru. Kuko nk'urugero nge muri icyo cyana ahita mbaramo, najyaga kubona nkabona baje gukora umuhanda, bahaye umuntu isoko rya miliyari n'igice imisoro y'abanyarwanda. Nyuma y'imyaka 2 nkabona abashinwa ngo baje kurimbagura bya bindi yakoraga, ngo hari umuhanda ngo wemewe na nyakubahwa perezida wa repubulika. None se uyu muntu ajya gutanga isoko rya miliyari n'igice ntabwo yari azi ko umuhanda perezida yawemeye? So, hari ibintu bigaragara nkaho n'ubundi n'igihomba winjizemo leta. Ariko tuvaho hantu uyu muntu ni indega leta nkayitsindira yuko inyishyura miliyari nibwo azabarwa ko yinjije leta mu gihombo. Naho igihe cyose bakomeza urubanza rwanjye kuruzinzika no kurusisibiranya no kurugerekari, nge navuze ngo icyo kigo kiramutse kigiyeho, nyakubahwa perezida wa repubulika akambarira akabyemera kikajyaho, akagiha umutari pfana wandi uvuga uti
ndakugereka rwose mu itegeko, ikindi bakadushyiraho kuri televiziyo Rwanda bose babireba, urubanza leta iregwamo rwose rukajya rucibwa mu gihe hatarimo question de sécurité nationale. Ibyo bintu by'amahugu, ibyo bintu by'inyereza, ibyo bintu by'uduki rukajya rucibwa ku karubanda, ikimenyetso n'ikizibiti cyose bakizamura, abaturage dukurikiye. Icyo gihe nicyo cya gihe ukwereka buriya avoka ashobora kujya kuburana, ashobora no kuba yatsinda, ariko ka gatsiko kabiri inyuma, hari ukuntu avoka uba wamukubise segisa nga kuburanire, uri kuburana n'umukire, umukire agahita amukomangira miliyoni 15, yari afite ikibanza kitubatse, agahita avuga atumva ati ruriya byihorere, nzakwereka ibyo nzakora, yahagira akigira imbubu. None ariko niba biri kuri bose babireba, n'abandi bavoka b'igihugu batari muri urwo rwego bari kumureba, bizaba byoroshye yuko atinya kwitsindisha, na wa mujije atinya kubererekera leta. Urukumva icyo ndi kuvuga? Kuko nimba leta umuturage yaje kuyirega, ntago byakabaye, ntago biri etike mu mwuga w'ubucamanza, nubwo ntawizi ko umera nkaho upansha kuri kote ya leta, kiretse ari question ya sécurité nationale. Ariko nimba nta sécurité nationale, ngo umushoramari si sécurité nationale, ejo yajya no gushora imari ye Zambia, ariko umuturage we arahari hano forever. Rero nta mpamvu yo kugira ngo, ahubwo buriya twakabaye tubona umuturage baha amafaranga akanga kuva mu butaka, aricyo arizo byo birego tubona, aho kugira ngo tubone ibirego byo vuga ngo babwiye umuturage ataragira kuri konte, kandi niyo yaba yageze kuri konte ku mugoroba ntakumbwira mu gitondo ngo ningende, kuko ntago banza umwanya ngende menya aho ngiye, ntegura aho ngiye. Ngo bari kongera bagatera akaduruvayo, ukabajyana mu Busanza mu mazu ya etage, nawe utajya kubamo, ariko ubundi mbere kugira ngo bajye kuyabatuzamo bajye banza bakagenda bakayabamo. Icyumba kimwe kibemo, umuntu yari afite ibyumba 4, urabyita feke ariko byari 4, umujyanye muri kimwe. Ni iki kibazo duhorana mu ifatwa ry'imyanzuro. Ngiye ntega moto, ufata imyanzuro yo ko bakurikirahure kuri kasike ntagatega moto, ntagazi ibisimba binjya mu maso yo nteziriya moto, ntagazi amashayi ankubita mu maso akavura akaguka kugira ngo ni amasarabwayo. Ifatwa ry'imyanzuro bajye bahamagara abantu bamwe bazayibamo iyo myanzuro, babe bicaye mu nama ifatirwamo. Ntaga abaturage tunuka ngo nituyiciramo izo nama tuzahanutse. Kandi nimba ari bafite ikibazo cya mutabazi ufite umunwa munini, bahamagara utagira munini, ariko aza avugira inyungu z'abaturage. Avuga ati ariko nubwo mugiye kudufatira iyo myanzuro, twebwe abari kuri tere ntabwo bishoboka. Kubera iki? ABC. Niyo mpamvu urwego rwa gisirikare usanga ruyoborwa n'umusirikare cyane uhoze mu gisirikare. Kubera iki? Najya gufata imyanzuro, bije ijya ku rugamba, azi ibyo baba ku rugamba babamo, azi amakuru yarwo. Umfashe mutabaza umusivile ukambwira ngo ari njye ufatira imyanzuro ami, uzi ukuntu byaba gatogo. Sinzi ibibazo bahura nabyo ku rugamba, sinzi wasanga navuze ntoya ibyo mu katakata ko bigoye kuba umuyobozi azaba yicara kuri moto kugira ngo amenye ko mutabazi yateze moto kasike idafite ikirahure ko abangamirwa. Byagenda gute? Inama y'umushyikirano se ntabarimo abaturage n'abapadiri n'abamusenyeri n'abayobozi, twese tukajyayo. No muri izo nama bafatiramo iyo myanzuro, nimba ari imyanzuro y'abamotari, bashaka abamotari 10 bize, babazane muri sale bambaye costume, batu rero mwebwe tugiye gufata imyanzuro ariko mwe muragenda mutubwira kuko nimwe mu bakuritere, namwe nimutubwira turababwira nk'ababa kuri biro uburyo wenda ibyo muri kudupropoza bidakunda tuze kubigira. Ni demokrasi, iyo niyo demokrasi. Naho ibindi byaba bimeze nka demokrasi yo muri UN. Ubundi UN nicyo kintu cya mbere kigira igitugu kikirwa gitegeka abantu kugira demokrasi. Ibihugu 5 bigize Conseil de sécurité mondiale nibyo bifatira isi yose. Iyo bivuze ngo mutere Kadafi tayari baza gusinyisha muri oyiwa nimba ari African Union bikize, kumbi barangije gusheringa no kumutagetinga ngo ibihugu 5 ngo byasinye. Kandi mu mategeko ya Loni handitsemo yuko yagiye higiriye kugira ngo imareho intambara, gukuraho intambara hagati y'ibihugu n'ibindi, ndetse igihugu cyose kinganya ijwi cyangwa se kinganya autorité n'ikindi. Ariko noneho bikaza kurangira ibyo byanditswe mu kanya ngo ibihugu 5 kuva byabyemeje ngo mukubite umuntu. Ibyo byose
ntago dushaka mu Rwanda demokarasi imeze nk'iyo muri UN. Iyo muri UN ubwo nyine biturenza imbaraga, twabuze nicyo twabikoraho. Abatanu nyine nibo bagomba kuvuga, abandi bose bakavuga ati ubwo nibyo, ubwo batanu babivuze. Ariko gufata imyanzuro yo gukuraho ikirahure kuri moto ugenda muri VWT, uhamagaye mutabazi ugenda kuri moto, byagutwara iki? Ubundi imyanzuro ya moto yarangira ukamubwira uti musohoke, bya moto birarangiye n'abazigendaho, ubu tugeze ku by'inganda na ba nyirazo. Nicyo gihe ba nyiri inganda bakaba bahari. Si byiza gufatira imyanzuro umuntu udahari, ukaza uyimumenyesha, uyimugezaho. Ari nabyo nabwiye abantu bari bamfashe ngo ibintu bya covid, ibyo bintu bya covid, ndi dogiteri w'ibya covid, iyo myanzuro ni muyifata, mujya kuri media muyidiscussing, nanjye numva muyidiscussing kandi in detail. Nabwo ni nk'ubu ngubu tugeze hano duhaye detail ndanazumva, ariko aho narindi mu cyaro ntazo narinzi kandi ntanizo numva. Kandi buriya kugira ngo umuntu akurikize itegeko, buriya psychologically abayobozi nibashaka bananyumva, itegeko ntumva logique yaryo kurikiza birangora. Ariko iyo numva ndyumva, niyo mpamvu ubona kuri bya corona babikoze neza, bavuga ngo imibare yazamutse, bakatwereka imibare buri munsi, ko batwereka imibare iyo yazamutse bakatubwira ati gahunda ni saa 3, tubyumva vuba. Kubera iki? Batweretse anje, batweretse ikiri kubitera. Ariko nuza ugahita ukubita abantu hejuru ikintu, none ikibazo ubusobanuro bwacyo bukaba logically butumvikana. Nakubwiza ukuri bizagorana, wa muntu azahora yumva atari ngombwa akagishyira mu bikorwa. Birasaba rero umuturage be kumufata nk'injiji, umuturage bamufate nk'umuntu uri sensible, bamufate nk'umuntu ufite mind, kubigiye ufatwa umwanzuro bamubwira impamvu awufata. Ari nabyo byera byo kubiciro, vayubwira abantu ngo essence yazamutse haya kubwiza impamvu nizi n'umusoro wazamutse wa kwasteri tuzamuye haya. Ibi bintu nubibwira umuturage mu buryo buri clear, araza kubyumva kandi araza kubyubaha. Ariko utambera nk'umotari, kuko iyo bagiye no gukora ama speech wagira ngo bazi ko bari kubwira abantu batagiye mu ishuri. Umuntu agiye yicara mu mwanya w'ubuyobozi azi neza ko hari abantu bamurusha niveau d'étude bari hanze, bityo tuze akora ibintu yumva ko biri byo. Nibyo kubitira abantu mu gafuka. Umumotari nagiye kwicara kuri moto ye, bazamuye igiceri kijana kuri karibira, nimba byari byabaye cyabiri, nimba byari byabaye kijana nangahe. Nicara bwangu ndamubwira ni mu mujyi se nusanzwe bizi kari setisa, ubundi abantu bafite ibiciro bi fixe mu bwonko utakuramo. Nusanzwe bizi kari setisa kwa Sonatube kugira mu mujyi. Ahita ambwira ngo boss, ngo essence yuriye ngo urabizi ngo ni 1000. Ndamubwira ni gute essence yuriye hijana kujya mu mujyi nta no gukoresha litiro, uko ari litiro ukoresha kandi litiro ari 1000 wabuhomba. Byanga bikunda kugira mu mujyi ukoresha kimwe cya kabiri cya litiro cyangwa se kimwe cya gatatu cya litiro. Mwani magambo ni kimwe cya kuri litiro hiyongeye ijana, ku rugendo rwo mu gihengewe ibiceri 33. Nari ndamubwira ni uri kundeba mu bagenzi ukabona ndinjije ku buryo wakongeraho amafaranga tuwasa kuri karibira yongeyeho tarani. Ibyo rero nimba motara bikora, ntago hari ibintu tuba expectinga ku nzego za leta kutatugira nka motari. Namwe ni mbwira ko yongeye uranabyemerewe nka motari, ariko wishaka kuzana pretext ya karibira. So mu byukuri rero abaturage ni babahe elema kugira ngo nabo babashe kumva imyanzuro yafashwe ite. Nibarangiza iyo myanzuro nijya gufatwa, abo bizagiraho ingaruka nabo bizagiraho n'abazashyira mu bikorwa iyo myanzuro bose babe bahari. Ku buryo motari nibajya kumufata, wenda hari ukuntu polisi yagufata uparitse hano kwa Rubanga ugiye kura mugenzi, polisi ntibyemewe, utariko rwose nakuraho guta umugenzi. Wa mupolisi avuga ati ko iyi myanzuro ifatwa, abamotari mwari mwiciye muri iyi nama, kuki mutigeze muvuga yuko itari pratique cyangwa se itabanogeye. So mu byukuri abantu nibumve demokrasi, bayivive. Demokrasi ntago bayivuga, nta nubwo bavuga ngo turayifite. Demokrasi uyigira ubuzima, none wamara kuyigira ubuzima abantu bakareba bakavuga ngo wow c'est démocratique, ibi bintu bikozwe mu buryo buri démocratique. So mu byukuri rero ntitugira inzego z'ubuyobozi na politike zikora mu buryo bwa diplomasi, amatora diplomasi, demokrasi, amashyaka menshi buri wese akiyamamaza mu mucyo no mu mutekano no mu mutuzo. Ariko nitujya kugera mu bigo institutions, urabona ikibazo dufite. Twe dufite ikibazo cya guverinoma akora neza na institutions wagira ngo ntacyo zipfana na guverinoma.
institution guverinoma ikunda abaturage, institution wagira ngo zikunda abashoramari. Nicyo kibazo dufite. Aho honorable Kamwita honorable Immaculée yavuze ati rugiye gusenya leta. Donc wagira ngo institution ntago iri included muri government. So nicyo kibazo kigomba gukosorwa kandi ukigaragayeho yuko ku nyungu ze no kubw'impamvu bwite cyangwa se n'impamvu za arrogance ye, hari n'umuntu ufite impamvu z'uko yumva arenze akagenda agakora ikintu kigabanyije n'imirongo leta irimo. Kuko nk'umuntu uri muri gahunda y'abanyaye ntago ahabanyije na gahunda ya leta iriho. Gahunda leta ifite ntago ari ahubwo reka nkwereka umuntu wakoze umuti baba we kuva u Rwanda rwita u Rwanda nge nduza ari u Rwanda. Hari umwanzuro nabonye ndavuga nti oya dusigaye dufite ubuyobozi bwiza. Biriya bintu by'ibiciro nta mpamvu yo kugira ngo njye Mutabazi nimba bavuze ngo ahari kwicara bane hicare babiri ngo njye kwishyurira umugenzi wakagombye kunyicara iruhande cyangwa se ngo uriya nawe yishyurira uyu nguyu ngo bankubire igiciro kabiri. Kurega buriya logique ibyumba nimba ari 160 byakabaye bavuga ngo mwatsiye njye Mutabazi nkata ntanga 2320 niko kuri pe kuya umushoferi adahomba nyiri imodoka adahomba kuko kuri assurance ntacyo bagabanya ubwo baranayongeye. Sinzi yari umuntu nasanze ari kuri rati yabaye 500 n'induru zavuze ubwo ntacyo namwe mu mwayadukuyemo sha sawa. Noneho rero Mutabazi nandi kugenda urugendo ruva ibyumba rugera i Kigali ku 1160 kubera covid na corona kandi yatumye noneho n'amafaranga ninjizaga ntakiri kuyinjiza ntangiye gutanga 2360 bityo rero turube bitanu. Leta hariya kudo shapo kabisa hariya umuntu wazanya yidiye umuntu wazanya agiriya yidiye ni ariko wayizanya ntabwo ndivuga wayisinyeho wayizanye kubitonga akantu ka promotion bameneho mbese bameneho kabisa basigeho kuko yazanye igitekerezo cy'inyamibwa. Ubundi cyane igitekerezo bavuga ngo ni igitekerezo cy'abagabo ati leta andizabyisho umukiriya natanga asanzwe atanga. Corona ntago ari we wayiremye nta nubwo ari we wenda wayitumye ibipimo bizamuka cyo koze uwatumye bizamuka nyine n'uwo utakurikije ingamba bamuhane. Ariko noneho leta niyo izakoma hariya kiriya gitekerezo iriya myanzuro ifashe kuriya bikomereje muri uriya murongo ubundi u Rwanda rwaba ari uburyohe ubundi kamubwira ubundi rwaba ari uburyohe ibintu bya bimeze neza kuko ubundi biriya nibyo bitege buriya niyo myanzuro abanyarwanda twari dutegereje. Ariya mandi yakabaye anakoreshwa mu bikorwa n'ubundi byo guhangana n'ingaruka za covid kubera ko yavuye mu batubahirije amabwiriza ingaruka no kurwanya covid bigahita bijyanye. Ariya mafaranga yinjije utanjyana ku kintu nari navuze ko ntazavugaho. Umuntu umwe yarambwiye ngo iyo ugonze umuntu agapfa atimirutse kugonga umusazi ati ubwo miliyoni nta bintu byinshi itajya muri Rwanda Revenue. Rwanda Revenue se yabyaye uwo musazi. Hari amategeko ubuyoberwa ukura kuko ari amategeko yanditse aho ngaho se naza kubicomplaining ariko babandi bari revising amategeko niryo bagomba kurira kuvuga ngo nyiri ukugongerwa ahubwo naba ari uhabwa miliyoni ubumenyi bifiteho logique kugira ngo amafaranga ajye muri Rwanda Revenue kugira ngo ajye kuvuga amafaranga ubundi yo umuntu niyo nta bwishingizi kinyabiziga gifite hari cyo bita ufite ni ikigo kikombayininga usikindi kintu nkuce mu gatoya usikindi kintu cyakwaye gifite logique ko nkura na logique n'abakora amategeko bajye bakora kurya atazagonga na logique ya Mutabazi wasanga n'abandi babyagonganye nayo uziya amafaranga bayafashe leta ikayagumana ariko kavuga ngo twakizeho uburyo bw'uko hagize umuntu ukora accident akabura uwamugonze n'urugero icyo kigo kirahari leta umuvuza sinumve ngo bamufungiranye hako kunene no ngo kubitara ngo bafungiranye abantu batababuze ayo kwishyura. Unuvuga ngo assurance mu mafaranga zikoresha zikorera ntabwo ndibuka neza izina ariko hari ikigo gishyirwamo amafaranga pourcentage ntibuko zingana iyo umuntu agunzwe swati n'ikinyabiziga kikirukanka cyangwa se nta bwishingizi gifite uwo muntu iyo kidafite ubwishingizi akurikirana ku giti cye aho karojike ndakumvise ariko cya kigo kikaba ari cyo kizamuka aho karojike nakumva pe rero wamugonzwe rero icyo kigo kiramwishyura assurance ariko amafaranga hari amafaranga mu nkiko agomba kujya mu isanduku ya leta
kubera ko nyuma y'imisoro wa mucamanza arahembwa umushinjacyaha arahembwa babongereye akazi iyo logique ndayumvise so icyo cyo ntabwo bikwiye kuba nk'urugero reba umuryango utabona impozamarira nk'urugero reba ako gasobanuro mpaye gahise kanyumvisha ni habe icyo kintu kandi ntabwo binyumvishe ku ngufu wowe umpaye fact nanjye nayinzanye izanjye zidahwitse kubera ko ntafite amakuru yuzuye icyo nicyo kibazo nge ndeba abantu ntibagire gute rero ibibazo dushime tujye tuvuga ngo ibintu ntibyakozwe neza byakorwa byaba ari institution cyangwa se government itself erega rimwe na rimwe tujye tunikuramo ikintu cyo kumva ko leta itakora amakosa kandi ikindi leta yacu yikuramo ikintu ngo twakoze amakosa turasaba imbabazi birangiriraho natwe abaturage iyo twakoze amakosa ntidusaba imbabazi ngo birangiriraho bakubite penalite kandi ijyanye n'ubunini bwanyu ariko n'ibibi byo bango basabye imbabazi ngo bavuze yuko bitazongera ibyo bintu nanone tubirebye neza byorora wa muntu ugenda atura ya institution cyangwa se kagatsiko kayoboye institution kari gutura government mu makosa so mu by'ukuri navuga ngo ibibazo byari bihari byari ibyo ngibyo ubona biteje imvururu biteje impaka bavugaga ikigo ndakibutse cyitwa Fond de Garantie des Assurances urassurance ifite amafaranga igomba gushyiramo ishyurwa niba dufite societe d'assurance wenda 10 mu Rwanda hari ya 11 tutagura mu bwishingizi yitwa Fond de Garantie iyo ni ikurikirana ku buryo umuntu wese ugize impanuka mu muhanda bahohoteye mu muhanda adafite ubwishingizi cyangwa se uwamugonze agatoroka akabura Fond de Garantie iragenda ikabikora so nuvuga ngo rero kimwe cyo leta yarakoze gukuraho ubuyobozi bwari bwadukosheje nk'abanyarwanda cyo ni cyambere ariko nkeneye ko tuyumva yanahaniye abapolisi nyanumva ngo bakubise abaturage mu itegeko ry'u Rwanda nta mupolisi wemerewe kubita umuturage uretse ko bitanashoboka umuturage ni boss polisi niwe ukorera boss ni gute kubita boss ntago bibaho genda itegeko rimugenera ibyo rimugenera kandi nanone nimba mushaka gukubita mubona ibyo byakemura ibibazo babyandike mu itegeko mu gihe bagusanze ku muhanda bagomba gukubita ndembo ariko niba nta bitabayeho donc tugire u Rwanda rukurikiza amategeko leta ubwayo itarakurikiza amategeko inyuguti ku yindi institution ku yindi ndetse n'uwayarenzeho bikamwanyamwanya nibyo navuze ngo cya kigo kijyeho gishinzwe gukurikirana urwego rwa leta rwose rwarenze ku itegeko ryanditse mu mategeko tugenderaho ya Repubulika y'u Rwanda icyo kigo nikijyeho kandi kikagira imbaraga kikaba autonome kikigenga hakaba separation of power bityo nimba gihagurutse kukurega uri minister aho waturutse mukuru wawe nibyo ari byo fonction zose wakoze nibigira agaciro mu gihe cyose itegeko warinyonze icyo gihe nibwo tuzatangira kugira ibintu by'uburyohe noneho tunakomereze mu myanzuro nk'iyi bafashe leta ikavuga ngo ayo arengaho mureke umuturage nawe urwareho ntirumworoheye leta izayongeraho rero ibi ni ibintu bigaragaza yuko ibikorwa bitaryoshye anabyo nkunda kubwira abantu baba bashaka kurwanya leta ibyakozwe ejo bundi bitaryoshye uyu munsi byakosorwa ariko niba abantu bahore muri twarwanye twirutse oya ahubwo habe ikintu cyo vuga ngo wowe uhagarariye ibiri gukorwa nimba ubyemera ukaba wumva kabisa wemeranya nabyo convinced nanjye kurani nkambona ntemeranya nabyo duhanana ibitekerezo kubitana amagambo then tuvanemo solution none tumara kuvanamo solution umunyarwanda wese ayubahe kandi ikindi n'umuntu wumva ibyakozwe bitamunejeje ashyiremo nawe akaroga cye na feri kuko turi abanyarwanda 12 nta narimwe tuzumva byose kimwe kuri byose nimba baretse ukadebatinga bikarangira avi yawe idahawe ireme byubahe n'ibyagiyeho ni nkuko abantu batora president ari 95% ko babiri batamutoye nabaraye bayobora abataratoye Joe Biden batoye Trump nabazabayobora ababaye netre nabazabayobora ariko uwatowe urabyuba ukavuga uti yatowe nta mpamvu kugira ngo ukomeze umere nkaho ushaka kujya wumvira wa wundi we watoye utara sinze so mu byukuri abanyarwanda bakure kandi ikindi nje nkunda abanyarwanda batari kuvuga ariko batari kuvuga atari ko babibitse mu mitima yabo
ko ngewe babitse mu mitima yabo ndabimenya ndabyumva, wenda leta ntiyabyumva ariko ngenda ndabyumva. Rero ndashaka kubabona ibintu byose bashima, waca hano bagashima perezida wa repubulika, waca hano bagashima RURA ko yakoze ibi, waca hano bagashima minisiteri ko yakoze ibi, waca iruhande n'uhandi ugasanga bashima kandi bitari ibyo bya nyirarureshwa, bitari force, bitari politize, bitari tekinike. So mu by'ukuri nicyo dukeneye. Rero MTN bayidukubitire igihano kiryoshye, ubuyobozi bwa RURA burabukoze akazi kabwo kandi binakomereze muri uriya mujyo nk'uwo bakoze bavuga bati turasubiza, tuzahereza izo sosiyete zidahomba ariko n'umunyarwanda nawe atabiguyemo, n'ibindi bizagenda bijya mu murongo. Erega abanyarwanda ibisubizo biri muri bo kandi ibitekerezo birubwubaka biri mu banyarwanda. Nayeho ibyifatwa ry'imyanzuro, wafashe imyanzuro yuko abantu bajya gutura Busanza ntago yigeze amenya ibiri mu mitima yabo nuko babayeho. Icyo kintu rero wishaka kumbwira ngo ntacyo gitwaye ngo urumva no, umuyobozi n'ukunda abaturage ntabwo baba bari kurira yo kwarika ugenda uryama uvuge ngo ureke itegeko rero bitwemerera kuko n'amategeko ashyirirwa abaturage. Rero mu by'ukuri nitubone ko buri muntu wese na institution zose zishyize imbere inyungu z'abaturage. Nk'urugero Mutabazi ndi kuvugira abaturage babarnya imbayo, ndahayobora se ntegekanye se kuzajya kuyoborayo? Urabona ko dukeneye ubundi iyo nayo patriotism, kubona ko nta munyarwanda warengana ubirebera, kubona yuko ibintu bitagera ngo bidogere biyogere, wowe uri kuvuga ngo icyo nzi nuko nyene nituriye kibagabaga mu nzu igeretse ntacyo mbaye, uranezere kuko ntacyo baye, ariko ibintu bikagira gusa. Rero urwo rwego ni rubayeho, abo bavoka bakaba bari ku rwego rwa droit international, ariko cyangwa se hano ikintu tutari kwemeranya ni kimwe. Inzego zirahari, njye mvuga inzego zikora izihari mu izina, nimba zihari simbi bareba wenda ibijyanye n'imikorere, ariko tugiye kureba, ndashaka kureba ngo wowe ndashaka hari urwego rw'umuvunyi, ndashaka kwereka, reka mwereke umuvunyi nawe urakora kandi ufite ibyo ukora kandi urabikora neza. Aho ndi kuvuga ngo uyu muturage wabuze ingurane ye, urwego rw'umuvunyi niruhabwa inshingano rusigarana, ariko noneho habeho n'aba bantu bashinzwe kuburanira abaturage contre leta, contre institution za leta. Umuturage ntaba ari kuvuga ariko ibintu nk'ibyo dufite, ninjya kuburanya leta ndashyiraho njye ndi kukubwira ibintu byakora, wimbwira ibintu by'uko ibintu byanditse mu mpapuro. Erega mu mpapuro ni ibintu bimwe, ni nk'uko urugamba iyo abantu bari ku rugamba ntekereza ko batabikora nk'uko babyize mu mpapuro. Ibintu rero byo mu mpapuro ni byiza kandi naho bikenewe, ariko hari n'ahantu haba hakenewe noneho realite yo kuri tere. Realite yo kuri tere rero nitubone kuri bose babireba, icyo umuturage abona hari itegeko ryahonyowe mu byo leta yamugombaga, habe hari urwego ruhagarara mu nyungu ze, rukaburana inyungu ze kandi rukabikora mu gihe gito, ndetse rukaba rufite ubwo burenga ubwo autorite ituma n'urugero nimba uje kubwira umuturage ngo genda amafaranga atarajya kuri konte ye, rwa rwego rwavuga ngo wigenda, bikaba ari automatic, bikaba ntacyo byarenzaho. Naho niba uvuga ngo ku muvunyi uzasiragira y'imyaka 4, okay, dosiye wenda bakayikora, ariko iyo myaka 4 warubayeho ute, abana bagiye kuba mayiba mu muhanda n'ibindi hejuru yuko nakomeje kuvuga ngo guverinoma ntago ibirimo, ni institution ubwayo yakoze amakosa. So urabona ko iki kintu kigomba kwirindwa, politically kigomba kwirindwa, kubera yuko nakubwiye umunyarwanda mukundi yacecetse, umunyarwanda mukundi ibintu byose abishima mu magambo avuga no ku mutima w'indani. Icyo gihe nibwo umunyarwanda mvuga ngo turimo turajya imbere, nibwo mvuga ngo n'ibindi tuzabigeraho, nibyo turageraho tuzabigeraho. Kandi nge kintu nkomeza kugenda nshima ibyo ngenda mbona bigenda binyereka yuko igihe kimwe ibintu bizaba mu murongo mwiza kandi uryoshye, kuko abantu bagenda bakura mu miyoborere, abantu bagenda bakura mu gufata imyanzuro n'ingamba. Rero navuga ngo nicyo nasoreza mvuga ngo MTN nireke kwigira victime, ahubwo bayinkubitire fine nziza ku buryo izabera akabarore n'indi societe yari yose, nizo zitanga speed governor zikikuraho bagahana umushoferi, nazo zibe zireba zirya zirimenge. Ariko se mu Rwanda nta muntu ushaka kuvuga ibipfu,
kuko wenda kuri ntuziri politike burya ntituba tuzi anje ziriyo, ariko ze no kuri speed governor no ku kintu kiri business, icyo cyo dukubitire ahabona ikibangamiye abaturage na leta kandi ibidufashemo. None umucuruzi ajyaza atange serivisi inoze, nta kwihishira ngo bari mu nzego zifata imyanzuro ngo nabanje ubwo nahonyora abantu ko nshatse na oya. Umucuruzi ntibakamuberekere, baberekere umuturage. Umucuruzi we yaje gucuruza, niwe wakoze business plan, nimba yunguka nimba tunguka biraterwa na smartness ya business ye. So ndumva ari byo navuga, nkavuga ngo rero ntagire undeba nabi, singiye watumye abantu gutanga internet mbi, sinangiye watumye abantu kwimura abantu mu bintu bidafite tike. Donc nge nta ikintu kineza mu abayobozi b'u Rwanda benshi ntabo mbaze. So mu byukuri ntawe mba mfite affaire personnelle, ntawe mba nabigize personal. Icyo ndeba ni imyanzuro, ni nkuko wafashe umwanzuro wo kuzaha societe za transport amafaranga aburaho, ntago muzi, ariko ndamushima. Ni umuntu w'umugabo. Ni icyo ngicyo rero, burya umuntu akunda umugabo ntacyo yamuhaye ryarindi rirenga uburyo rivuza rya abantu barakara. Wariye nibye wavuga uti ibyo bintu ukoze ntago ari byo. So mu byukuri rero nicyo navuga, bundi abanyarwanda bareke kwishyiramo ubuyobozi ku bw'agakosa kakozwe n'umuntu umwe, ahubwo niba mugaragaza uriya muntu yaradukoshereje, uriya muntu yakoze ibintu tutumva, ari ureke kuhita ugenda ujye hariya wenda wandike nka message kuri izo za YouTube nizo za Twitter imeze nk'irwanya ubuyobozi buriho, nkigaragaza ko budashoboye kudashobora. Icyo gihe ni nkuko Mutabazi wabona adashoboye nka Poso ukahita uvuga ngo itorero ntago rishoboye. Itorero ntago ari Aposo Mutabazi, ni institution nini cyane iruta papa, iruta ndi. Rero tandukanye umuntu umwe wo muri institution wakoze ikosa, umutandukanye na institution ubwayo. Numva ari cyo navuga, abanyarwanda buri wese anatanga umusanzu wo mu kubaka u Rwanda. Naho ibintu byo kwigira ntibindeba, hatagira umbona nabi, n'igihe ushiduka. His Excellency n'ukunda kubivuga, buriya His Excellency ari yavuga ijambo ge tubona ko atifatanyije n'abadukorera n'inyangabirama. Kavuga ati hari igihe umuntu aza tumuzanye ngakorera igihugu, hakagira abaca mu kuruhande bakamuha amagambo, kandi buriya His Excellency ntihavuga ibintu adafitiye gihamya nka Mutabazi. Buriya waba bifitiye gihamya bagaca ku ruhande bakamubwira ngo rero hano ngo system ngo ntago uzuko ikora, ngo uzaza tukwereka uko ibintu bikorwa. Ati kandi namuzanye mwizeye mbona ko yakora ibintu. Ati ubwo bakaba bagize gute, bamujyanye muri. Urabona ko ababizi ko hari ibintu bakora hariya hirya mu institution mu dutsiko atemeranya natwo. Gusa ku rundi ruhande ko atakiyobora wenyine akamenya ibyo ari bo kubite hasi n'ibyo wenda ari buvuga ati ndabacyaha mbagira inama mu bundi buryo butandukanye. No nkavuga ngo abayobozi mu Rwanda bashyira imbaraga mu kwega ubuyobozi. Umuyobozi wese waruri ahantu avuga, cyase wenda n'uwari uri ahantu agakora ikosa mu buyobozi bibaho, avuga ati rero ikosa nkoze ndaribonye, ninongera kubona amahirwe yo kongera kuyobora iri ryo sinzarikora, ninongera kubona amahirwe yo kuyobora iri sinzarikora. Rero mbona abayobozi bafokasinga mu kwiga amakosa wakorera system, doko biga uburyo wabana na system neza. Ariko mu kubana na system neza mbibutse ikintu kimwe, harimo no gukorera abaturage bayo neza. Kuko nimba yaragushyize hari abaturage ukaba uyibateje, ntago aricyo bagutumye. Naho waba muri umuntu nawe azagushyira hasi, naho waba muri umuntu wa His Excellency uko byamera kose ntago uzamuteza abanyarwanda bose ngakureba. Buriya ntegereje ikizaba kubabanye, ndabagitegereje abantu bose warura nibo abantu bari bazi ko byagiye byarangiye byaye ngo Mutabazi yavuze ngo birangiye hariya. Wasanga nyine wasanga ari umunsi uzajya kumva umuntu bamukubise ku gatebe, nujya gukurikirana usanga nawe ari muri aferi banya. Erega buriya dufite ubuyobozi bwiza, nubwo abantu babakunda kujya hariya bagakomera, dufite ubuyobozi. Nuko nanone dufitemo n'abandi bantu, bese dufite ubuyobozi ariko dufitemo na uturere. Ntago urakoze cyane, turagushimiye ku mwanya n'ikiganiro tugiranye. Urakoze cyane. Ni Mutabazi kanange ndakunda ukwezi kuko ni keshe nzanagaruka by the way.